birashoboka kuba warihebye kubera iriba wizeraga ryashyizweho itaka. Ukumbuye kubona imigezi y'imigisha itemba ku bugingo bwawe. Ukumbuye kunywa ku mazi yo kwiriba wipfukuriye. Dutera intambwe jyewe nawe tuzibura amariba yacu mu karere ka East Africa. Amen. Ni mu giterane cyateguwe n'amatorero ya Gikristo muri Kigali kiza batariki 21 kugeza ku ya 24 uyu mwaka gifite insanganyamatsiko igira iti Redeeming the Worlds of East Africa Revive Beyond. Usibura amariba y'ububyutse bwa East Africa. Umva umwihariko w'iki giterane ku ya 21 kugeza 23 haza amasengesho y'iminsi 3 kuri LGCC Gakiriro Nyarugenge azahuriramo abakozi b'Imana benshi muzi kuva saa 3 za mu gitondo hanyuma saa 9 n'igice hagakorwa igiterane cy'ibitangaza by'Imana kuri center zose mu mujyi wa Kigali no ku yandi matorero 7 hirya no hino muri Kigali buri saa 11 arizo Life Givers Christian Center LGCC Gakiriro Nyarugenge Evangelical Faith Church Gasata Apostolic Church Remera, Holy Land Church of God Kimironko, Worship Center Kanombe, Blessing Church Kichochiro, na Faith Builders Gikondo. Cyatumwemo abakozi b'Imana guturuka mu bihugu birindwi bya East Africa n'abandi muri Africa na Dr. Michael Birjabarema, Apostle Poda Bihasha, Dr. Paul Yongap Jowang, Bishop Titus Setole, Apostle VJ Musomboka, Reverend James Gikwa, na Bishop Jolly Murenzi. Hanyuma tariki 24 centers zose zizasoreza hamwe kuri LGCC mu Gakiriro Inyarugenge saa 9 zuzuye. Nimuze twese twakira imigisha y'Imana tuzibura amariba yazibye. Hallelujah.